Murakoze cyane nk'ubuyobozi ni marchance na amategeko dukuye mu kutuviremo ku gitego cyo hanze nk'ubuyobozi ntago tubyakiriye nabi twagerageje gukina football murayizi birangiye nyine gorilla ishyizemo igitego ibyo twatsinze byose biba ubusa rero nk'ubuyobozi tubyakiriye neza n'abakinnyi tubabwiye ko nta gikuba cyacitse tugomba kwikonsentra muri shampiyona kuko dusigaye kugira ngo turebe ko twakwigira imbere birushijeho prime turayibaha ntabwo inwace gutsindira ubutsinde prime turayitanga cyane twabibemereye kandi turayibaha ntabwo twabonye umutoza mukuru n'umwungiriza we kutabona umutoza mukuru n'umwungiriza we ni shwa y'ubuyobozi nta byinshi nabivugaho ubwo ubutaha wenda tuzabibamenyesha ariko nta kintu kidasanzwe nyine nuko mwabibonye niko bimeze bivuze ko mwabahagaritse oya ntabwo twabahagaritse oya nta kibazo kiri personnel dufitanye nabo nuko nk'uko mwabibonye abatoza ntibabonetse ubwo tuzamenyesha uko bimeze ariko match zitaba barazitoza nibyo nkubwiye bazabimenya nyine impamvu badahari natwe ntabwo tubizi neza ariko perezida yivuze ngo ni show y'ubuyobozi aho ngaho abarimo kuba mwabirukanye cyangwa abahagaritse ntabwo twabirukanye nubwo twabahagaritse ngiye tubwira kuri perezida ntabwo Ndarimana ntabwo François Regis ntabwo twigeze tumubona ku kibuga hari amakuru ari kuvugwa ko ashobora kubamo nama mwakoze ku mugoroba atayitabiriye kandi akaba ari no kubasezera ese byabaye koko kuvuga ni perezida Ndarimana Jean François Regis nanjye ntabwo namubonye kuri match nta nicyo yamenyesheje simbizi ibyo ngibyo nanjye ndabyumva na mwebwe ikindi inama ya nimugoroba ntabwo ari inama nk'inama bisanzwe ni inama yo kuganira n'abakinnyi uwabonetse yaje nta nubwo ariko komite yose yabonetse rero ndumva ibya Ndarimana ntabwo mbizi ubwo niba yarizayininze turaza kubimenya ariko ntabwo nari nabimenya kugeza kano kanya umunsi kiyovu iyo uyivuze bingana n'ibibazo uba wumva ikiyovu y'ibibazo niwo uyirimo muri mu buyobozi ubwira icyo abafana n'ikiyovu imeze gute muri rusange ibibazo niwo murahura nabyo murimo murabikemura gute ibibazo muri kiyovu birahari ibibazo birahari ntago wabica ku ruhande ariko icyo nagira ngo mbwire abafana ni uko ibibazo turimo wenda uretse ibibazo bya fifa ariko ibibazo byo kudahemba ndumva uyu ni umwaka wa kabiri ndi mu buyobozi bwa kiyovu n'ubushize byabagaho wenda uretse ko bitasohokaga cyane sinzi impamvu ubu ngubu ijya hanze kandi nagerageje no kuvugana n'andi makipe nayo ibibazo turabifite turimo turarwana umunsi ku munsi kugira ngo turebe ko byakemuka kandi ku bushobozi bw'imana turabigezera ko mu minsi ya vuba ibibazo bya kiyovu biza gukemuka by'imishahara n'ibindi byose by'amafaranga iminsi ishize hari ibyavuzwe hagati yawe n'uwahoze ari perezida wawe Juvenal byo muri ribu by'amafaranga tubwira ukuri noneho urahibereye yarakureze muri ribu burya ibintu biri mu bugenzacyaha ntabwo wabivugaho cyane ariko icyabaye sinzi wenda niba yaribeshye cyangwa yarabikoze ku bushake hari amafaranga yo muri kiyovu yari yaratugurije turayamwishyura tuyamwishyuye yari afite sheke yanjye y'ayo mafaranga nyine kuko dufite uburyo twakorana ku buryo buri interne tuyimwishyuye nyine we aho kugira ngo ya sheke yanjye ayinsubize yambwira ko yayitaye nyuma naje gutungurwa nuko yayijyanye kuri banki sinzi icyo yari agamije rero nta byinshi nabivugaho ko biri mu bugenzacyaha ubwo uko iminsi izagenda ishira muzagenda mubimenya twabonye umugunga mu itangazamakuru avuga ko ashaka gutandukana namwe umugunga ikibazo cyanyu namwe kigeze he se ubundi cyatewe n'iki se ubugezaho umukozi asaba gusesa amasezerano ikibazo cya mugunga harimo indisipurine ntabwo nabica ku ruhande mugunga nubwo asaba gusesa amasezerano ariko ntabwo asesa amasezerano warahagaritswe mugunga aheruka muri iki kibuga mbere yo mu kwa cyenda ntabwo yabonetse rero biriya ntabwo ni ukutwandikira nyine umuntu wese arandika nawe ukamusubiza ubwo ngubwo amategeko niyo akora akazi kayo twamuhagaritse igihe kitazwi wahoze ari umutoza wanyu ku kasi hari amakuru yagaragaye ko mwari mwarabonye ko muzamwishyura amafaranga y'amezi abiri ariko ntimwayamuha ko mwari mwarabonye tariki makumyabiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri ibyo avuga ni byo cyangwa ni bya bindi umuntu avuga amaze kuba muri avuga ngo iki avuga ko hari amafaranga mu murimo nawe ugomba kumuha
Yes. Yeye ari igice cy'amafaranga yarahari yagombaga guhabwa. Ariko byatindijwe nuko mwabonye ko agira konti muri Cogebank yari yansabye ko amafaranga twacisha muri Cogebank tukayamwoherereza. Haza kuba mu kibazo cya Cogebank ntabwo ari ikibazo Cogebank yaguzwe na Equity. Haza ko amakonti menshi arahinduka. Nicyo ngicyo cyo byabitindije ariko twarabyumvikanye kandi turi konseye byo twumvikanye nawe kandi tugomba kubikora nta kibazo. Simbizi ibyo ngibyo nabo bibabwira ntago mbizi kwa mpamagara ngo mbure. Wahoze ari president cyo mwara mureze muri Libo. Sidi mwarize tukavuga ku bya match ibyo bya za Libo tukaba tubyihoreye. Mureke tu. Muzanshake tuzakatsakora press conference. Ibyo ngibyo ibintu by'ubutabera cyangwa ibintu by'ubugenza cyaha ntago njya mbijyamo. Ndagira ngo tuvuge kuri match twakinye match hano turagerageza ibyo twari dushoboye tuvuyemo mureke twikonsentere kuri match ikurikiye Bugesera ndabashimiye cyane murakoze abafana ba Kiyovu bo bari mu keragati turi muri rekritoma zirabura zirabura iminsi ngo zifungwe Kiyovu yarahagaritswe ku bakinnyi babiri bihano bibiri bahihumure byibuze ubahe plan ubabwira uti turi gushaka kubikemura gutya cyangwa si imerikato ntituzagura cyane ko bigaragara ko no kuri bench kugira ngo uzabone umukinnyi winjiza mu bigora. Kiyovu twagize ikibazo kinini siri tubyivuze kuri benshi kare cyo mperaho. Dufite abakinnyi benshi babura. Dufite Forodwari ntago mwamubonye hariya. Harundi Nandizeye Eric we yaragumana no gukina agira ikibazo cy'umubyeyi we ahita agenda ko yarakoze n'imyitozo nimugoroba. Juma yaravunitse kuri match twakinnye na AS Kigali. Ndumva dufite absence nyinshi dufite abakinnyi barenga batanu bari hanze. Hari n'abanyamahanga bandi wari wagize ikibazo ariko nta kibazo kinini dufite kuri bench ahubwo ibyo bavugaga byo kugura turimo turadiringa nabyo turashaka uburyo birangiye hari abakinnyi dufite ibibazo bya FIFA binarangiye nk'uko n'ubushize byabaye ku munsi wa nyuma twakwandikisha kandi byakunda murakoze cyane amahirwe masa